ubukene bw'akaranda sisezerano umurage w'ubugwari ntugire igitabo waba muzima yakamirwa n'amaboko agatarama mu bandi bagahuza imihigo. Ubwo Leta y'u Rwanda yiyemezaga gahunda y'amajyambere ishingiye ku cyerekezo 2020 hari mu mwaka w'2020 Minisiteri zose zahagurukiye icyarimwe mu gutegura gahunda zo kurwanya ubukene mu gihe gikwirijwe cy'imyaka 5 hashingiwe ku nshingano za buri minisiteri. Kuri ubu rero hasozwa igipimo cya mbere cy'imyaka 5 cyari kigamije kugabanya ubukene mu miryango nyarwanda cyitwe Poverty Reduction Strategy mu rurimi rw'Icyongereza. Hitegurwa gutangizwa ikindi cyiciro cya kabiri nacyo kizaba kigizwe na gahunda y'imyaka 5 kizava mu mwaka w'2008 kikazagera mu 2012 kiswe EDPRS cyangwa se gahunda yo kuzamura ubukungu no kugabanya ubukene mu miryango nyarwanda. Minisiteri y'ubucuruzi, inganda, guteza imbere ishoramari, ubukerarugendo n'amakoperative naho bihaye gahunda nk'izi bashingiye ku nshingano zabo kugira ngo izi gahunda zigamije iterambere mu cyerekezo 2020 bigerweho. Mu gushyira mu bikorwa izo gahunda, MINICOM yuzuzanya n'izindi minisiteri, ariko kandi muri iki gihe igihugu cyacu gisoza gahunda ya PRSP cyerekeza muri gahunda ya EDPRS. MINICOM yamaze guhitamo inzego zizibandwaho kugira ngo amajyambere azamurwe n'ubukene bugabanuke mu miryango nyarwanda. MINICOM ubwayo nka minisiteri ubu yamaze guhitamo inzego zizibandwaho cyane cyane n'uburyo bizakorwa. Tukaba twarashyizeho uburyo bwo kuganira n'izindi nzego nk'uko nabivuze, ariko twashyizeho n'uburyo bwo kumenya buri gihe intambwe igenda iterwa. Ni ukuvuga ko tuzajya dusubiza amaso inyuma hakarebwa ibyakozwe n'ibitarakozwe ndetse n'impamvu byaba bitarakozwe. Birumvikana kandi ko iyi gahunda tugomba kuyikora tunatanga ubutumwa. Ubutumwa rero twibandaho ni ubuhe? Icyo tubwira abikorera cyane cyane ni uko guverinoma yafashe gahunda yo kuzamura ubukungu bw'igihugu tugamije kurwanya ubukene, tukarwanya ubukene tunagana mu iterambere. Ni nayo gahunda ya EDPRS, ni ukuva mu bukene tukaburwanya rwose twivuye inyuma, ariko tunagamije iterambere rirambye. Ngira ngo ni ikintu buri wese agomba kumva ko n'uruhererekane rwa byose. Ibyo rero nko ku ruhare rwacu kugira ngo tubigereho, tugomba no guteza imbere ubucuruzi n'ishyirwaho ry'inganda zitunganya ibicuruzwa bishobora no guhangana ku masoko mpuzamahanga, byaba ibicuruzwa bikomoka ku buhinzi, byaba n'ibicuruzwa bindi bisanzwe bikorerwa mu nganda. Ibyo nabyo rero kugira ngo dushobore kubigeraho, twakoresheje inyigo yo kumenya ibibazo byaba biri mu bucuruzi mu gihugu, byaba ari ubucuruzi bwo mu gihugu imbere, bwaba ari n'ubucuruzi bwo hanze, ibyo twita exportation mu rurimi rw'Igifaransa. Ibyo bibazo rero ubu byose twarangije kubyegeranya, bityo tunigira hamwe imiti y'ibyo bibazo ku buryo tuzagenda tubikemura uko amikoro azashoboka. Ishyirwa mu bikorwa ry'ibyo bikorwa rero byose navuga ko ari ryo pfundo ry'iyi gahunda ya EDPRS nyine, ikaba gusa nk'uko byumvikana ikeneye ingufu z'impande zose, haba kuri Leta, haba n'abakorana nayo, harimo n'abikorera nyine nk'uko nabivuze, ndetse n'abandi dukora nabo dukunze kwita abaterankunga cyangwa se inshuti zacu, kugira ngo baze binjira muri programu twarangije gushyiraho. Mu mashami atandukanye ari mu nshingano za MINICOM harimo ubukerarugendo. Ikigo cy'igihugu cy'ubukerarugendo RCPN mu magambo ahinnye kikaba kimaze gutera intambwe igaragara mu kwinjiza amadevize, kandi kuri ubu kikaba kimaze kwigaragaza mu rwego rwo kugabanya ubukene cyane cyane mu baturage baturiye amapariki. Mu nshingano twebwe twihaye nuko conservation tuzajya dukora
cyangwa se no mu rukera rugendo tugomba iteka kwerekana uko umuturage cyangwa se mutura Rwanda abigiramo inyungu ndetse ni nayo mpamvu ubukera rugendo bwatonyanyijwe kuko niyo mafaranga yinjira mu gihugu y'amadevize kandi atiriwe asoka ahubwo amadolari agusanga mu gihugu icyo rero twagomba gushyiraho imbaraga cyane ni ukuvuga ngo iyo yinjiye mu gihugu agira ate ku mutura Rwanda wese ushora imari mu bukera rugendo cyangwa se umuturage uturiye parke cyane cyane aha kuko twibanze cyane ku baturage twebwe dufata cyane kuri babandi baturiye parke ikintu twiyemeje kimwe nuko umusaruro wose uzajya uva muri parke tuzajya dukuraho 5% akaba ariwo dusubiza abo baturage tubafasha mu mishinga twemeranyije hamwe nabo ndetse n'abayobozi babo ariko afasha abaturage muri rusange ibyo rero twabitangiye mu 2004 kugeza ubu tumaze gushoramo miliyoni zigeze kuri 400 kuva mu 2004 kandi bikaba bigikomeza ndetse turebye imbere mu yindi myaka itatu iri imbere twateganyije yuko tuzashyiramo miliyoni imwe y'amadolari muri uru rwego rw'ubukerarugendo u Rwanda rukaba rwarakoze byinshi kugira ngo rube ruhagaze kuri iyi ntera bigaragara ko ifimishije kandi no mu rwego mpuzamahanga u Rwanda rukaba rwarigaragaje mu mitungire myiza y'amapariki hagamijwe kandi no guteza imbere abaturage babona inyungu muri ubwo bukerarugendo ubukerarugendo nubwo wenda hari abantu bibwira yuko ibihugu nka Kenya na Tanzania bafite za parike nyinshi ariko ugereranyije n'ubukerarugendo dufite hano na politike dufite nuko abakerarugendo bishimira kuza mu gihugu cyacu usanga turi imbere y'ibindi bihugu ngira ngo byaranagaragaye muri ari ya marushanwa mpuzamahanga tujya tujyamo u Rwanda rwawe rwa mbere muri Afurika bitari uko dufite parike nyinshi cyangwa se nini ni nazo ntoya ahubwo muri izo zindi ariko uburyo zicunzwe uburyo dufite gahunda yo kuziteza imbere uburyo dufite gahunda yo gufasha n'abaturage bazituriye kugira ngo bivane mu bukene ibyo byose za programu dufite nibyo bituma ubukerarugendo bwacu buzamuka ku bw'ibyo abashoramari batandukanye bagiriye u Rwanda icyizere kubera imicungire myiza y'amapariki batangira gushora imari ku buryo bugaragara mu bukerarugendo ibi byose bikaba bitakagombye guta mu myanya y'intoki abanyarwanda mu rwego rwo kwihangira imirimo dore ko aho byari bigeze nibura abanyarwanda basaga 400,000 bakomora imirimo yabo ku bukerarugendo iyo uvuze ubukerarugendo ntabwo ushobora kuvuga ubukerarugendo utavuga akazi buriya baravuga bati ku muturisti umwe winjiye mu gihugu atuma abantu barindwi babona akazi iyo ugereranyije rero ngo umwaka ushize twagize abaturisti bageze ku 35 ubwo ni ukuvuga ngo ukubye inshuro indwi ushobora kubona akazi buri munyarwanda ibyo babivugira iki umuturisti iyo yinjiye ahangaha wo kuri airport umwakira ni akazi abakukora w'imodoka iservisi bakoresha zose ari mu mahoteli ibyo byose nibiha abanyarwanda akazi muragenda mubona yuko amahoteli agenda yiyongera ndetse dusubiye mu bushora muri riepa bashoye imari mu bukerarugendo hari bashyizemo hafi miliyoni 20 izindi zizaba ziyongera uyu mwaka ndetse n'ejo bundi mwumvise yuko Dubai World nayo igiye gushora hafi miliyoni 230 zo bikani byose bizajya mu mahoteli aha rero tukabona yuko abazakoramo nibande n'abanyarwanda ibiryo bazarya nibyo abanyarwanda no kuvuga ngo service nyinshi zizakoreshwa zizaba zikoreshwa mu Rwanda kandi ari abanyarwanda bazitanga ibyo ngibyo rero tugasanga ari uruhare runini cyane ruzafasha mu kugabanya ubukene mu gihugu cyacu kandi nk'uko intego ya EDPRS ivuga nuko akazi kenshi kazava muri service tukaba tubona yuko aho tuvugira hangaha abantu bageze hafi ku 400,000 bakora mu bintu byose bijyanye n'ubukerarugendo uwo mubare uzakomeza wiyongera abo bashoramari biyongera cyane kubera imikorere myiza ya leta muri rusange ntibavugwa gusa mu bukerarugendo no mu zindi nzego zishamikiye kuri MINICOM ngo zirongerwamo ingufu mu ishoramari leta kandi ikaba igomba gufata iya mbere
kugira ngo ibere urugero abandi bashoramari bigenga. Izo gahunda zose z'ishoramari rya leta zikaba zinyuzwa mu kigo cy'igihugu cy'ishoramari REP. Na leta nubwo yavuye mu bucuruzi ariko haraho biba ngombwa ko ishoramo imari kugira ngo nabikorera babone uko binjiramo muri ibyo bikorwa. Birumvikana rero ko ari ishoramari rya leta ari rya bikorera arabo mu gihugu arabo hanze, naryo tuzakomeza kurishyiramo imbaraga kugira ngo ibi byose dukora bigire umusingi ugaragara ufatika. Ku ruhande rw'Abanyarwanda, ishoramari rivugwa mu nzego z'ubuhinzi bw'ibihingwa ngengabukungu, ibihingwa ngandurarugo n'izindi nzego, rikaba risaba Abanyarwanda babishishikariye kwibumbira hamwe mu makoperative ngo kandi babashije gutunga neza ibikorwa byabo bagateza imbere iyo mikorere myiza y'amakoperative. Nta kabuza Abanyarwanda bashyira, dore ko n'u Rwanda ari igihugu giteye neza ku buryo buri wese akoresheje imbaraga ze atahomba. Nta bakira bakijijwe n'undi kandi nta bantu baremwe kudakira. Dushyize hamwe tukungurana ibitekerezo, tugashyira hamwe imitungo, tukagira icyerekezo, nta kabuza tuzakira. Kandi u Rwanda si igihugu gikennye nk'uko babyigishije. U Rwanda rimo ubushobozi bw'amabuye, bw'ubuhinzi, ndetse runatuye aheza ku buryo rwatanga serivisi mu karere turimo. Ayo makoperative Abanyarwanda bahamagarirwa kwibumbiramo bakaba ariho mu Rwanda guhera mu mwaka w'1949 ubwo hasohokaga itegeko ry'umwami n'abakoroni rigenga amakoperative. Ariko uko ibihe byagiye bisimburana, ayo makoperative ntiyahawe uruhara akwiye mu gukemura ikibazo cy'ubukene mu miryango nyarwanda. Mu minsi ishize Leta y'Ubumwe yaje gusanga urwego rw'amakoperative rukwiye kongererwa imbaraga kugira ngo amakoperative agire uruhare rugaragara mu kurandura ubukene mu muryango nyarwanda. Iyi gahunda twayishyizemo imbaraga kuva mu mwaka ushize 2006 ubwo twanashyiragaho itsinda ryihariye rishinzwe guteza imbere amakoperative. Icyo gihe twarabanje dukora isesengura ry'uko amakoperative ahagaze mu gihugu cyacu. Dusanga mu gihugu hari amashyirahamwe n'amakoperative akora nk'amakoperative, ariko ayakora nk'amakoperative mu buryo bwemewe n'amategeko ntabwo yari arenze 2012 bisaga twari twabonye. Tukaba twarashyizemo imbaraga rero ku buryo ibyo byari amashyirahamwe, hari ibyitwa ibimina mwumva hirya no hino mu mirenge. Ibyo byose bikora mu buryo butemewe n'amategeko, mu buryo butanoze, butanabafasha kuba bagira barengerwa n'amategeko, bagira ibyo bageraho, haba inguzanyo, haba kuvugana n'abaterankunga n'ibindi, ndetse n'ubufasha bwa leta. Iyo gahunda rero tukaba twizera yuko muri gahunda ya EDPRS izajya kugera mu mwaka w'2012 aya mashyirahamwe yose n'ibi bimina byarahindutsemo amakoperative kugeza ku rwego rw'amahuriro ndetse n'impuzamahuriro. Kuko mumbare ndakomeza ngaruka kuri iyi gahunda yo kuvugurura ubukungu mu gihugu cyacu, tudakoreye hamwe tugakomeza dukora nk'uko twari dusanzwe buri wese ari nyamwigendaho kandi tutanafite n'uburyo buhagije ndetse n'ibyikoresho, duhereye no ku masambu, duhereye ku mirima, ntacyo byatugezaho. Ariko byose nitubitwara mu buryo bwo gukorera hamwe mu makoperative, byanze bikunze impinduka izagaragara. Ese kuva ayo makoperative yatangira gushyirwamo imbaraga yaba yaragize uruhare ki mu guteza imbere ubukungu mu muryango nyarwanda hashingiwe kuri ya gahunda ya leta ya PRSP yatangiye mu mwaka w'2002 ikaba irimo isozwa muri uyu mwaka w'2007? Muri iyi myaka itanu rero icyo nakubwira mu rwego rwo kurwanya ubukene, amakoperative biragaragara yuko afite uruhare rugaragara koko mu kurwanya ubukene kwabanyirayo. Bisaba nanone ko amakoperative abakora koko akurikije amahame yayo. Amahame yayo ni ukuvuga ko abanyamuryango baba aribo bene amakoperative koko, aribo bayitekerereje kandi bayakorera, bafite uruhare mu iterambere ryayo no mu byiza biyavamo, bityo bakumva ko ari ayabo koko.
ayo makoperative agaragara cyane mu rwego rw'ubugenga ukungu n'ibihingwa ngandurarugo ariko narakwirakwira mu nzego zose 70% y'amakoperative ariho agaragara muri urwo rwego rw'ubuhinzi Eta ya makoperative ya bazabera inkingi igaragara ikirwa mu bikorwa rya EDPRS amakoperative ni kimwe mu byo leta izashyira ingufu muri iki gihe cya EDPRS kugira ngo hashoboke kubona ubwiyongere bw'ubukungu ku muturage birumvikana ariko no mu gihugu cyose cyo bita economic growth cyangwa croissance economique niba tugira tuti ubukungu bugomba kuziyongeraho 7-8% ndetse n'10% ahenshi ahanini bizava ku musaruro w'umuturage umuturage rero twabonye uko azongera umusaruro akorana n'abandi ari muri cooperative nta kuntu ibi byo guhuza ubutaka ibi byo gutura mu mudugudu ibi byo gushyiraho gushakisha imirimo hanze y'ubuhinzi bishoboka abantu batishyize hamwe muri cooperative abaturage nabo kandi ngo bakaba bari bakubwiye kwiyunga ko igihe bahuriye mu makoperative ikibazo cy'amasoko benshi bakunze guhura na cyo kikagira mu bwangu bakaba bari bakwiriye kuzirikana gahunda yo kongera umusaruro w'ibyo bakora bazirikana n'agaciro k'ibikorwa byabo dore ko na leta yakinyarwanda gahunda yo guteza imbere ubumwe bw'abanyarwanda mu mikorere y'amakoperative abantu bishyira hamwe umuntu umwe ku giti cye bagakora koperative kuko umwe wese abatishoboye atihagije kugira ngo nibabe benshi bagire ingufu zisumbye noneho babone kugera ku byo batari kugeraho batatanye ni nako dusaba dufasha amakoperative nayo kwishyira hamwe agakora amahuriro yayo agakora impuzamahuriro zayo kugira ngo ashobore nyine no guhangana n'amasoko gushaka isoko ni byiza ariko kandi ni no kumenya yuko ubu ngubu turi muri programme muri politiki yo yipiganwa yo kurushanwa mu masoko bivuze rero yuko ufite ingufu nkeya ufite ibi tuvuga umusaruro muke ufite umusaruro mubi uwo nguwo ntashobora gupiganwa ku isoko noneho rero iyo tubafashije bakagera kuri ayo mahuriro icyo twita mu gifaransa union cyangwa unions ndetse bakazamuka bagera mu cyo bita federation cyangwa federation icyo gihe baba bagize ingufu zihagije ku buryo bashaka amasoko hano mu gihugu ariko kandi baba bafite n'ubushobozi bwo kuyashaka mu buryo mpuzamahanga hanze y'igihugu nk'ubu urugero naguha ndagaruka kuri ku by'inanasi iyo naguha ni nk'umucyayi ubu ngubu nibo ba mbere bamaze kugera ku cyo bita impuzamahuriro ni ukuvuga federation cyangwa federation nibo ba mbere bamaze kubigeraho twarabifatanije n'amakoperative n'abahinzi b'icyayi ubu ngubu bageze kure ku buryo ubwo bafite impuzamahuriro yabo bashobora kujya bigira no mu bihugu mpuzamahanga bakajya gushaka ayo masoko muri uru rwego rw'ubuhinzi bw'icyayi ni koko abaturage bafashe iya mbere mu kwiteza imbere hashingiwe ku mikorere bahuriza hamwe mu makoperative uretse no kwibanda mu buhinzi gusa henshi mu Rwanda ngo bakaba bamaze kugera ku rwego rw'inganda ku buso bungana na hektari 12,000 bihinzweho icyayi abaturage ubwabo bafite hektari zirenga hafi 8,000 no kuvuga ko bafite icyayi hafi 70% 80% y'icyayi cyose gihinzwe mu Rwanda byakaba ari ibikorwa bakorera mu rwego rw'amakoperative nk'uko leta y'u Rwanda yahisemo inzira y'amakoperative kugira ngo abaturage nyine barusheho kwegeranya imbaraga ibyo ngibyo rero bibafasha nyine kugira ngo bagire umusaruro biteze imbere kuko icyo cyayi bakigurisha ku rwego rw'inganda kandi buri kwezi bakabona amafaranga abafasha mu bibazo bitandukanye
bijyanye n'imibereho ya buri munsi, kwivuza, kohereza abana mu mashuri n'ibindi n'ibindi. Iyo urebye mu makoperative uko ari 13 ahinga icyayi, anagurisha icyayi buri kwezi ku ruganda, ku mwaka wose usanga bacuruje cyangwa bagiye mu icyayi gifite agaciro karenga miliyari 2 ubwo ni ku mwaka. Kuko ari koperative usanga ifite chiffre d'affaires cyangwa yacuruje icyayi kingana hafi na miliyoni 600,000, miliyoni 500,000 ku mwaka. Ibyo rero ni ibikorwa nyine bijyanye n'ubuhinzi ku rwego rw'amakoperative. Ariko by'umwihariko site iyo cyacyayi kigeze mu nganda, kiratunganywa kikoherezwa mu mahanga kugira ngo dukuremo ya mafaranga y'amadovize, foreign exchange. Bikaba ari ibintu nanone bifite uruhare rukomeye mu bukungu bwacu, kuko ariho igihugu nanone kiba kiri bukure uburyo bwo kugira ngo ibintu bidakorerwa mu Rwanda nabyo bibashe kuba byatumizwa mu mahanga. Ibyo rero site ibigiramo uruhare, ariko muri no minsi muri imyaka ya vuba hari n'indi ntambwe yatewe, kuko hari n'inganda z'abikorera nazo zatangiye umurimo mu rwego rwa privatization, ku buryo nabo batunganya icyayi bakacyohereza mu mahanga. Sekitari y'icyayi uko iteye ubu ngubu, osirite ifite inganda 6 ijera umunsi ku wundi, ariko abaprive nabo bakaba bafite inganda zigera kuri 5 nazo zikora nk'uko nguko. Urumva rero ibikorwa bihera nyine ku rwego rw'ubuhinzi, bigakomeza ku rwego rwo gutunganya icyo cyayi mu nganda, bigakomeza ku rwego rw'ubucuruzi mu masoko mpuzamahanga. Kuri ubu Osiri ishami ry'icyayi ikaba iri kongera imbaraga mu gihingwa cy'icyayi, byongera cyane cyane iki gihingwa mu turere tuberanye n'ubuhinzi bw'icyayi, ku buryo umwaka w'2027 uteganyijwe kurangira bongeyeho hegitari 450 z'imirima y'icyayi mu karere ka Nyamagabe, ahateganyijwe kuzahingwa hegitari 1,500 z'imirima y'icyayi. N'abashoramari kandi bafatanyije n'abaturarwanda bakaba bateganya kongera inganda z'icyayi. Nk'uko bigaragara kandi Osiri ishami ry'icyayi ikaba igenda irushaho kongera umusaruro uva mu gihingwa cy'icyayi. Mu mwaka w'2024 iki kigo cyinjije mu Rwanda miliyoni zigera kuri 24 z'amadolari, mu 2025 hiyongeraho miliyoni 2.5 z'amadolari, u Rwanda rwinjiza miliyoni 26.6. Mu mwaka w'2026 Fosiri yinjije amadovize agera kuri miliyoni 36 zirenga z'amadolari, naho muri uyu mwaka Fosiri ngo ikazinjiza miliyoni zigera kuri 38 z'amadolari. Muri uru rwego rw'ubukungu ngo abaturage bakomoka mu turere tweramo icyayi usanga bateye imbere ugereranije n'utundi turere tuteramo icyayi. Nk'uko twahoze tuvuga, turiya turere duhingwemo icyayi n'uturere turi kure y'imijyi, n'uturere usanga rimwe na rimwe ndetse ahantu hahingwa n'icyayi ari hafi y'amashyamba hejuru iyo ngiyo mu misozi. Iyo urebye nk'ibikorwa remezo kugira ngo bibashe kuhagera, nuko hari iyo gahunda y'ubuhinzi bw'icyayi. Ntabwo byari byoroshye gupfa kuhashyira umuhanda uri butware amafaranga menshi cyane, iyo mihanda yagiye igerayo kubera mu by'ukuri icyayi. Ikindi gikurikiraho mu rwego rw'ibikorwa remezo, kubera ko ziriya nganda zari zikeneye ingufu z'amashanyarazi, amashanyarazi nayo abari hafi aho ngaho babashije kuyabona kuko nyine yagombaga kugera mu ruganda. Usanga rero udusantire twegereye aho ngaho ku ruganda mu by'ukuri tubona nk'ayo mashanyarazi kubera iyo mpamvu. Ikindi nanone nakubwira, nko mu mirima y'ibyayi usanga mu murima ubwaho ku kwezi kumwe
abaturage bagera ku 200,000 cyangwa 300 bahabonye akazi ugasanga amafaranga yinjira muri icyo giturage nta handi yari guturuka icyo cyayi kitaza kubagihari urumva rero kugira ngo ugire igikorwa giha abaturage 200,000 birenga ni ikintu kiba gifite akamaro cyane ariko noneho niyo dukomeje tukareba uko abaturage babibona cyangwa se uko babayeho nk'ubu nko ku rwego rw'ubuvuzi iyo ugeranije abaturage bakora mu cyayi cyangwa bahinga icyayi n'abatagifite cyangwa batagikoramo babandi bagikoramo usanga aribo batagira ibirarane byo kwishyura za mutuelle de santé usanga nibura buri mukozi buri muhinzi w'icyayi ari muri mutuelle de santé ugereranije n'abandi ikindi nuko osirite hari n'ahantu iparticipa mu gufatanya n'abaturage kugira ngo duteze imbere nk'izo serivisi z'ubuvuzi nk'ubu hari centre de santé ya Gisakura abakozi bayikoramo n'ahantu iri ni osirite yabigizemo uruhare kugira ngo iyo centre de santé ihabe bigafasha kuvura abakozi bakora aho ngaho mu mirima no mu nganda ariko n'abandi bahegereye nabo bikabafasha kugira ngo babone aho bivuriza hafi tukumva no muri gahunda duteganya no mu mishinga mishya y'ubuhinzi bw'icyayi muri planification yacu hazagenda habamo yuko ahantu hagiye ku gicyayi muteganya n'ishuri muteganya n'ivuriro n'ibindi n'ibindi kindi nuko izi gahunda shyashya tuzitegura mu rwego rwa IDP Integrated Development Program ku buryo utareba gusa ubuhinzi ahubwo ubirebera hamwe n'imiturire uko iteye ubirebera hamwe n'izindi serivisi zikeneye n'abaturage nk'izo z'amashuri n'ubuvuzi kugira ngo noneho abantu basige umwanya wo gukoreramo igikorwa runaka nk'icyo cy'ubuhinzi abone ku mwanya wo guturamo kandi batuye neza noneho byose byunganirane kugira ngo n'imibereho yabo irusheho gutera imbere muri imyaka 5 ya EDPRS ngo osiri ishami ry'icyayi ikazakomeza kongera imbaraga muri iki gihingwa cy'icyayi kugira ngo kirusheho kugira agaciro ku isoko mpuzamahanga kandi n'ikoranabuhanga akaba ari imwe mu nzira zizatuma osiri ishami ry'icyayi igera kuri izi nshingano zizatuma umuturage w'umunyarwanda asezerera burundu ubukene ntawava kuri osiri atavuze uruhare rwayo kandi mu guteza imbere igihingwa cya kawa aho ni mu karere ka Rutsiro ahitwa Kayove mu nkengero z'ikiyaga cya Kivu ahari uruganda rutunganya ikawa mbere yo kugurishwa mu mahanga abaturage baho ngo ntibagishidikanya ku ruhare igihingwa cy'ikawa kigira mu kubavana mu bukene naje gusaba akazi hano ku mpamvu z'uko nyine nari maze kuba umupfakazi wibana mbese mfite n'imfubyi ubwo rero bampaye akazi nkora mwizikaho nta kibazo ngira mbese nkora ibintu bya triage hariya haruguru no gusoroma ubwo rero amafaranga nkuramo angirira akamaro abana banjye bakabona icyo bambara bajya kwiga mbese nabashije no gukuramo udutungo tugufiya muri aka kazi natwo tukaba tumfitiye umumaro aba baturage ngo kuri ubu bakaba bamaze kugera no ku yindi ntera mu mihingire y'igihingwa cya kawa kuko mu kuyitaho mu Rwanda ngo muri aka karere ka Rutsiro bagaragara mu bambere kuko nko ku giti kimwe gusa basaruraho ibiro 20 byose ngo kandi mu gihe cy'icyumweru kimwe muri uru ruganda bagasarura toni zigera kuri enye zumye uru ruganda ruri mu karere ka Rutsiro mu nkengero z'ikiyaga cya Kivu ngo rukaba rufasha benshi mu baturage gukemura ibibazo mu miryango ngo rimwe na rimwe bagatanga imirimo no ku baturanyi babo icyo byafashije cyane cyane ni abanyeshuri nari mfite n'abatangira menerivari bari narabuze amafaranga batangira menerivari hanyuma yaho naguzemo n'inka ndayifite nyine kubanye muri uru ruganda
nukuvuga ngo hari ibibazo mu byukuri nta bibazo ufite byo bukene mu rugo no bukene nta bushira bukene ariko rwaranyoroheje rwaranyoroheje nabonye amafaranga abanyeshuri mbona inka mbona umwambaro ndetse n'abaturanye banje nkajya mpakaze gukora mbese ndakomeye muri Rwanda Rwanda rwaranzamuye cyane ureke no mu Rwanda no mu baturanyi ba urakomeye ku buryo bahakazi bagakora bagahinga bagasasira nizo kahwa bakanaze kataba zitera n'umuti bagafumbira wowe ubwawe ufite nk'abakozi bangana mfite abakozi babiri bakuri wanje urabahemba nta kibazo ndabahemba nta kibazo mfite muri uru rwego rw'inganda kandi igihugu cy'u Rwanda kikaba kimaze kwigaragaza mu gutunganya ingwa kibireti dufite n'uruganda rwa mbere muri Afurika rutunganya ibireti ruriya ruganda ruri mu majyaruguru muri Musanze urwongerewe ubushobozi ku buryo urwohereza umushongi ukomoka mu bireti ku isi yose ariko tukaba tukiri ku rugero nanone rwa 30% kubera yuko umusaruro utaraba mwinshi navuga rero ko nayo ari opportunity nziza kugira ngo iyi gahunda ya EDPRS ikirwe mu bikorwa muri MINICOM kimwe n'izindi ministeri ngo ikaba ikeneye ubuvugizi bunyujijwe mu itangazamakuru itangazamakuru turikeneyeho inkunga ikomeye kuko ibi bikorwa dukora ntabwo twebwe dufite ubushobozi bwo kubisakaza haba mu banyarwanda aba no mu banyamahanga basura Rwanda tutabinyujije mu itangazamakuru itangazamakuru niwo muyoboro tubona wadufasha rwose kubisobanura ndetse bidushobokeye n'ibiganiro bikaba byinshi bikarenga uko bimeze ubu ngubu kuko hari byinshi tuba dukeneye gutangaho amakuru ariko hari nibyo tuba dukeneye kuvana no mubandi baba ari abo dukorana bose tuba tubikeneyeho guhanahana amakuru twibaza rero ko uruhare rw'itangazamakuru ni runini cyane kuko nkuko mubibona izi ni programu nini umuntu atazikoreye hamwe n'abantu bose ngo babyumve kimwe banagire babyiyemeze ku rugero rumwe nta kubigeraho byatugora ibyo rero nkuko mubizi nta umuyobozi niwe yabafite imbaraga zingana iki niwe yabazi kuvuga bingana bite adakoresheje itangazamakuru ntahandi nta yindi nzira mbona kuko niyo twamara umwaka wose tunakoresha inama mu baturage bikarangirira aho twava tukigendera kubishyira mu bikorwa byagorana ariko itangazamakuru iyo ribigizemo uruhare rigakora ribishimangira ribikangurira abaturage rinagaragaza n'ahari imbogamizi wenda rikanafasha no mu kubaza abantu batandukanye uburyo twagera no twabona n'ibisubizo by'ahaba hari habonetse intege nkeya twibaza yuko ari ikintu kizaba gikomeye cyane uretse rero ubufatanye n'itangazamakuru kugira ngo iyi gahunda ya EDPRS isoboke hakaba hakenewe ubufatanye n'ubwuzuzanye bw'inzego zose hagamijwe intego yo kwivana mu bukene iwacu mu miryango ibi ngo hakaba hari icyizere ko bizagerwaho cyane cyane ko hadahise igihe kinini u Rwanda rusa naho ntacyo rwari gushingiraho ariko kuri ubu rukaba rugaragaza umuvuduko mu majyambere mu nzego zitandukanye ibi rero ngo byakozwe n'amaboko y'abana b'u Rwanda n'ikirwa mu bikorwa by'iyi gahunda yo guteza imbere ubukungu no kugabanya ubukene mu muryango nyarwanda mu gihe cy'imyaka itanu uvuye mu mwaka w'2008 kugera mu 2012 EDPRS ikaba itegereje gushyirwa mu bikorwa n'amaboko y'abana b'u Rwanda divayi ya kinyarwanda n'insina ibyibushye.